Yo, this way. Birababaje. Birababaje kugira ngo wizere umuntu ari uguhemukira. Ese guys, kubona ko niyo yizera Yves. Kandi tukaba tuzi ko ibi byose Yves ari kubitera. Ese Yves, wowe amabaruwa nayageze kuri nyirayo. Mubona Yves. Hari ikintu yaba yizera ko niyo yongera kuba yagirana na Nyambo. Guys, nimba urumukunzi w'Ibanga ndagusaba kugira ngo wihangane iminota 5 zonyine tuganire kuri filime ya Ibanga. Kandi nimba urumukunzi w'Ibanga karibwo bwa mbere wageze hano kuri Venke Empire ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe tugenere mu zindi bende sensosi za filime ya Ibanga. Ese guys, ubona Yves yemera ko niyori abe yasubirana na Nyambo. Ese ubona bishoboka? Guys, nago bishoboka mu gihe Yves akigenda imbere ya Nyambo. Ese guys, ko Yves tubona bamuhama baruwa yose ngayahe Nyambo akayacagagura. Ese guys, nk'ubu Nyambo namara kubimenya ko Yves bamuhama baruwa nayamugezeho, murabona noneho batazahita bashwana burundu. Guys, turabizi ko ubu ngubu bafitanye uruvandimwe. Turabizi ko ubu ngubu Yves anashaka kugira ngo we na Nyambo bajye mu rukundo. Ese mubona ko filime ya Ibanga iri kugana he? Ese Nyambo naza kumenya neza ko ubutumwa bwose baha Yves atabumugezaho, ahubwo abucagagura butarabwamugeraho? Ese mubona Nyambo we azahita afata uwuhe mwanzuro? Guys, nimba urumukunzi w'Ibanga ndagusaba kugira ngo watange ibitekerezo byawe, ubundi tugendana mu zindi bene sensosi za filime yacu Ibanga. Ese guys, niyo we mubona yakora iki? Ese niyo we yafata uwuhe mwanzuro wo kugira ngo abe yahura na Nyambo? Ese niyo uri murabona yakora iki? Guys, nimba urumukunzi w'Ibanga ndagusaba kugira ngo ube wasiga ibitekerezo byawe, ubundi tugomeze tugendere mu zindi bene sensosi za filime yacu Ibanga. Guys, twebwe turabizi ko niyo uragerageza uko ashoboye kose ngo abe yasaba na Nyambo imbabazi. Kandi Nyambo nubwo bitamugeraho, ariko niyo turabizi ko aba afite uwo mutima wo kuba yasaba imbabazi. Ese guys, Nyambo wowe utekereje ko aba avuga niyori ngo nta n'umuntu nagasaba imbabazi? Kandi tuzi ko niyori ibi byose aba yabikoze, kandi tuzi ko bigera mu nzira ya hafi yo kugira ngo bibe byagera kuri Nyambo bigaheraho. Ese Nyambo naza kumenya ko neza ko ibintu byose niyori aba yakoze abiha Yves nabimugezeho? Mubona Yves azaba gikomezanyije na Nyambo? Guys, turabizi ko Yves nubwo akunda Nyambo, ariko ntago wakunda umuntu ngo umufuhire birenze. Guys, niba uri umukunzi w'Ibanga ndagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe. Kandi guys, murabizi ko ikintu cya mbere kiba gikenewe kuri channel ni ukugira ngo ube wakora subscribe, ubundi unashare ngo kuri bagenzi bawe bake ufite nabo babashe kubona ubutumwa bwiza buba muri filime yacu Ibanga. Kandi niba uri umukunzi w'Ibanga murabizi ko mutanshidikanyaho, murabizi ko bende sinzose mba ndi kubageza ari bende sinzose ubwenge, murabizi ko njyewe ibikorwa byose mba ndi no gukora umunsi ku munsi ari mwe mba ndi gukorera. Murabizi ko ntakora ibintu ngo mbyirebere cyangwa se ngo mbyiyumvire. Guys, rero niba uri umukunzi w'Ibanga ndagusaba kugira ngo uzunege amatwi iminota 5 zonyine, ubundi tuganire kuri filime ya Ibanga. Kandi ndagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe kuri niyori ndetse na Nyambo cyangwa se Yves. Ese ubona Yves yaba akwiriye kuba yaba mu buzima bwa niyori na Nyambo? Ese ubona Yves afite ubwo bushobozi? Guys, niba uri umukunzi w'Ibanga murabizi ko tubakunda cyane. Kandi ndagusaba kugira ngo niba uri umunyamuryango wa filime ya Ibanga, ukaba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo, ukaba ariko bwa mbere abugeze hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo usige ukoze subscribe, ubundi tugendane mu zindi bendesensi zose za filime ya Ibanga ndetse n'ibindi bikorwa byose mba ndi gukora umunsi ku munsi bicana kuri Venke Empire. Guys, rero murabizi ko twebwe ibikorwa byose tuba dukora mwe tuba turi gukorera. Murabizi ko iyo mutanze ibitekerezo byanyu bitwubaka, murabizi ko ibitekerezo byanyu ari byo tuba tukeneye kugira ngo tube twabaha filime yanyu Ibanga ndetse filime yanyu ibabereye. Guys, rero niba utaratanga ibitekerezo cyawe ndagusaba kugira ngo uyatange ibitekerezo kuri filime yacu Ibanga, ubundi tumenye uburyo twayikoramo. Guys, rero niyo uriwe na Nyambo bari mu gihirahiro, ntago bazi umuntu waba warateje ibi byose, kandi twe turamuzi kari Yves. Guys, rero nagutsindiye ngo ngiye duhere ku indi episode ikurikira.